Mwana we, urikanga ikiyaga ngo ni pandagare. Babaswika batinya ukwanjye. Wambwa we. Ibi bintu ntabwo ndi kubyizera. Yani polisi iri kubyina amaraba mu mazi kwizamura, wagira ngo ni abakuru defense, ahubwo hari akantu uze kubona uri kwamuje. Dore igitera. Izigiye igihe, ariko hari ntashonje. Ahubwo hari akantu amaze kubona, yani ngagiye yangagiye, urayibona. Uriya se mudugudu arese nk'ingona. Mudugudu nawe yabaye ibona. Arasa nk'ingona. Mudugudu si ibona. Mama cyane, mama cyane, mama cyane. Kariya gakobwa nako nabonaga mutazarambana kabisa. We peti, ugiye kuki umwanya wa telefone? Hano ntabwo nayigura. Wambwa we. Mungu wanjye, noneho vip vip yo gaca yo manix vip man. Bandise. Bwiramo nkubwire nyine wakintu salama poa poa hakuba wagwaye mwe. Hari ikibyeyi banagiyeho akintu. Aca, kandi ico uzatuma chérie wawe kwanga yabwa no mumbyeyi muzizi. Ariba kuri makano ntawe wakintu, kuko n'ubundi kuntu ziba zirya nyine ukata agakiye kagaterekamo. Njyewe hari ikibazo mfite. Hari ejo bundi nikasa ahantu, ariko ni cya gituranyi. Cya kibyeyi. Noneho mba ngonganye nacyo, mbaza ngo byagenze gute? Usanga nta kintu cyagupfimiye. Nyine man, dore ukuntu byari bimeze, mba ndi kwa Rick Marike nyine kwa nikase mvayo. Mu yo ka. Ngeze nko hepfo, banakibonye ati se bite mera utanagwa, ariko numva izuba, imvura yari yaguye, ariko numva mvuga izuba naho nanjye kubyitiranya ukuntu ntari gukontorora. Ubwo njye ndumva nanjye kwakira wakintu. Ndetse mbanze mutema ako gakuru, noneho hawe nutanagwa, ariko meri nyine gutya na gutya yari afite utuntu, mba ndamutwaye. Agira ukuntu. Na telefone mba ndakabitse, ubona kwa kundi. Akamutira umuyoro cyangwa n'undi wagize ikibyeyi bakikumusubiza. Mukuyeho, ariko man, nawe ukuntu nyine yanyishimiye, njya mbwira ngo uzanansunda akamushyira senduka. Koma ndumva ntazi ibyo ari byo. None se ka gasangirifu badutayemo se? Uretse None ahubwo wakintu. Uretse mwana, uretse akantu Ahubwo reka ka manze ushyiremo gutyo ukuntu. Oya, uretse ko uretse batadupfunyikiye wakintu, kuko ejo bundi batuzaniye twasanze yuko nta kantu kibereyemo. Ah, birimo, ndi kubyumva bro. Byereka ubwiza ukuri, iyo nkibona ko igitaramo mpita ntangira kubara imibare mizima njye Hari nakoreye. Akejo bundi nabonye karusizi. Kariya Buno ubu ni umukecuru. Ziko Jorike yagiye i Rusizi ejo, ariko ejo yagiye i Rusizi aratuza. Urabona aka ni agaturanyi kaho. Karanahumura man. Number uno, uko ukuntu ndi kukumva. Kano gatuma nkontorora kintu. Akantu katuma bakujyana, noneho zakama nayo zirahita zikwirukankana, man. Dore deni ndagaswigigira. Bro. Kananjye nikoreze. Hari ndi kujya horo, kujya horo, ndi kujya horo. Undi aka niko gatuma nkontorora, bro. Ese man, ko ndi kumva n'imvura igiye kugwa? Bugesera. Eh, ni kamwe ka Kicukiro. Ntabwo wabinkora. None se kakana kakanze kakanika wa mujeni wa wundi wa manexi azamukaga waxi n'ubundi exi. Baniriye sirake Kivu. Mugihe ndi kubona ari umugenzi tu, reba tu aciyeho. None se ahubwo Bani, njye ndumva nshaka kujya koga, wallahi ndagaswigiye. Wagira ngo ni ideremani. Buretse. Ipandagara kino. Ya. Amakuru ya bya birara byangera kuva naba ku ishuri nihugiyeho ibintu by'aya mafomu yo kuzuza, nabyo bikomeje kunaniza, bigatuma nihugiraho cyane. So bya birara byanjye noneho ko nta makuru yabyo, ngo ntibaba barabifunze se nanone, barahindutse, hari ibintu bahugiyemo, ko ariyo mpamvu nari kubabona. Ariko ndaza gushaka umwanya ndebe ko nabashyikaho, ndebe ibintu byabahugije. Ntabwo se ubu bigeze bamenya yuko navuye ku ishuri? Ko byashoboka nuko babonye uturimo bakora bakaba baduhugiyemo cyane. Wenda kera adada ahe kamwe mwihore. Yo. Ako wallahi gacarasa man, ari kubona raka Kivu ko se hasi ijuru, man. Hey man, gaca kuriya musenzi ara gaca ni inyanja, ni ikivu, ni umujyi, ni ijuru, ni ibiki? Ndagaswigigiri. Kano kantu gatuma umuntu akontorora, wallahi. Kanze kureba umumeri wanjye, ndagaswi. Gaca gaca, ah! Kajye kureba umumeri wanjye, ndagaswi. Noneho iki gicuku. Allo, meze bite shefu wanjye? Biracamo. Aho wowe iwanyu mu cyaro uri kubibona utera? Ayayayayaya, sha nanjye ndacyarimo nkora ya application. Se mwebwe mwarasoje? Ashaka rote we n'ibisazi jyame n'ibisazi, ntabwo biba byoroshye kabisa. Ese amakuru y'aka gakobwa mwakundanaga we, kariya gakobwa nako nabonaga mutazarambana kabisa. Ah, ah. None se uzi impamvu njye mbivuze? Kagukundaga bya cyane. Ngaho muvuye classe, ngaho mugiye classe, ni wowe nawe akaboko ku kandi. Se buriya ubundi mwarigaga mwebwe? Musenzi mana akabye. Wagaca gaca Rizariera wagaca yo nawe uri fake ndaga ngwino hano wa murezi. Mwana urikanga ikiyaga ngo ni pandagare. Niba baswita mbatinya ukwanjye, ahubwo ka kantu kanashize wakintu kugira ngo Tuba turi mu rugo wa murezi we, siko wakanga umuzi. Dore amazi magari. Ndetse gato nanjye nikore kugira ngo njye kubigora bikoresha cyane kuko ndabikumbuye. Bari kujya woma. Ah, ah. None se reba mwajyaga ku ishuri mufatanye, mugataha mufatanye. Buriya no muri exam byasabaga ko mufatana. Ako shahu we, urukundo nka ruriya kubera iki Imana itaruduhaye twebwe? Aha ntabwo biba byoroshye kuriya, natwe babona bizagera aho bikaza ko wagira ngo hari Romeo na Juliet. Ayayayayaya. Aha kandi ikigusetsa babona wa mukobwa mutazana abana. Ah, ah, ntabwo mwabana, ariko munabanye byaba byiza, ariko nta amahirwe menshi, ntabwo muzabana pe. Aha sha ni ibisazi, ni ibisazi. Nawe ubu aregura yasoje bagukwikirira isuka mu gihe utarabona akazi nyine, uba ujya mu murima guhinga. Se we sha n'ubwibone bwawe, ha, isuka ntiwayikoraho. Ah, ubu njye mukecuru yabyutse ambwira ngo hariya ruguru yo mu rugo aho yahingaga agiye kuhama amahinge. Se nzahashobora ra? Nta n'amafaranga kandi mfite. Udufaranga baduhaga ku ishuri natwishyuraga inzu, utundi nkatuguramo imyambaro. Nta mafaranga mfite nyine ngo mbe nashaka abakozi bahinga. Urumva ni njyewe ugomba kujya kuhahinga. Nzahinga da. None se aho kugira ngo nzibe narize amashuri yanjye, sinafata isuka n'ubundi ko hitaruye umujyi nkajya mahinga? Kandi shahu hariya haruguru yo mu rugo wahinga amashu, ntago naburamo nk'ikamyo yuzuye nejeje neza. Urumva nyine ya bintu byacu twize sha, nyine usanga abakozi bakenerwa gake gake. Kandi urumva niba narize ndi umwana wo kwa mujyanama, mu bana niganye harimo n'abo kwa minisitiri, urumva byanga bikunda ntabwo nabona akazi wa kwa minisitiri atarakabona. Urumva ni nyuma y'abo kwa minisitiri warababonye aho bazanirwa ba papa wabo bakaza babatwaye muri za Vigo. Ese njyewe vieux akampereza agatike, nabwo bisabye kugurisha inka. Urumva rero no kugira ngo mbone akazi byasaba kagurisha ako karima, kandi kariya karima kamviramo igishoro sha. Rero mpamagaye nari ndimo nisuganya, hari abana twari inshuti nasize mu cyaro ntabwo ndabona, nari ngiye kujya kubasura. Nari ndimo nsoza aka kaliste bari baduhaye ngo twuzuze. Nari ngiye kujya kubareba koro. Aha nyine ubwo turaza gusubira nimugoroba, ariko sha nyine ibintu byo kwitwara nk'abantu ngo mwize, ngo mudashaka gukora, mubireke, mukure amaboko mu mifuka, muhinge nyine cyangwa mukore utundi tuntu tworoheje tubyara amafaranga, kuko urabona akazi mu gihe tutarakabona tukaba dukora utwo turimo nyine tworoheje nyine twa fake, ariko tukabona amafaranga. Sha nyine umuhungu, urakoze tu, urakoze. Ubwo ibindi tuzajya tugenda tuvugana. Sawa sawa, ugire umunsi mwiza bro wanjye. Kansevinga aka kadocument apu, ndaza no kuba mwohereza, haracyari kare. Kuko si ubu ndabasanga yuko ari nkayo yose, ariko munkani kanze hamagaye kuri telefone zabo ndacyazifitera. Ndumva nimero yabo nyifite, kanze ngerageze ndebe ko yacamo, ko byanga bikunze ndagerayo, ndagerayo kabisa. Gaca dore imbwa. Mwana, imbeba zisigaye zijya mu muhanda. Ah, dore isheni y'imbeba, mbega umurongo w'imbeba! Iyi paturu y'imbeba iradukoraho mani. Wajya mu nyanja ngo y'umuntu wakintu nanjye. Iyi si paturu y'imbeba wakina. Injangwe akubwira ngo gake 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 gake. Ah, contrôle da. Contrôle annexe iriya wagira ngo ni yambwa, yambwa yagenda irinda urugo rwawe mugabo. Ariya ni amazi magari mani. Ko wagira ngo ni imbwa mani iri koga. Eh bro. Yo. Kurota inzozi wakina. Sindasire gake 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 gake. Umva ukuntu gahunda zimeze. Zimeze gute? Mbese wa mukobwa wa umubyeyi. Cya kindi kijyana ucyuko. Umuzimu ntabwo ari none se ahubwo. Nix, ako kaboro kabike neza, kabike neza. Oya mwana, utaza kuwucura, utaza kuwucura, utaza kuwucura, kabike, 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 kugira ngo namujene, wamujene gutyo ukuntu naza kuza tukamugurisha, natwe tubona akandi kandi tuzajya kuranguza akandi. Reba kariya kantu. Si agapusi? Dore polisi y'igihugu n'agaso, reba ukuntu bari kubyina. Uriya we ari kubyina nk'itete burokisi. Mbona polisi y'igihugu iri kubyina. Ubwo wagira ngo ni Bakame, imodoka ya Bakame yo muri Zamburi yasimbutse gutya gakeya, ikata imanuka, ugakoza umutwe kuri gitari imbere, maze ikata igera gute, ikata icika umurizo. Ibi bintu ntabwo ndi kubyizera. Yani polisi iri kubyina amaraba mu mazi. Yo muri Zambura, wagira ngo ni abakuru defense. Ako gaca. Yo. Hari ikintu nshaka kubwira abantu. Zirunguka, ariko ansubwire neza man, ahubwo. Reka nkontorore wakira buretse. Kamedi. Ku murongo man. Uretse gato, yaranjye manzi meditewe, ahubwo hari akantu uze kubona uri kubamuje. Dore igitera. Cya gitera kimeze nk'inkende. Ahubwo hari akantu amaze kubona yangagi, yangagi urayibona, banabonye barayibaje. Uriya si mudugudu, arese nk'ingona. Mudugudu nawe yabaye ibona. Arasa nk'ingona. Mudugudu si ibona. Dore mama cyabi, dore mama cyabi. Wa mubyeyi. Dore mama cyakobwa. Mama cyakobwa, mama cyakobwa. Polisi iri kubyinira mu mazi. Akwiriye. Bigenda gakutse. Kumbura uko. Akantu ndagakunze bro. Ibuka kakana. Mana yanjye, na niyo sina pantaro nanitse iri kugenda. Ahubwo se wabonye irambwa bambitse bote iri kutarasa? Man, buretse kamubwira ko man bro, reka nkubaze. Kankubaze akantu kamwe. Hari ahantu nabanje kubona inka, tuzayambike bote ubundi tuyigene gutya ukuntu tuyitware. Oya, ntabwo nshaka kuzongera kwiba inka. Umva, banze nkubaze akantu, nkubwire akantu umuhungu wanjye. Shonesha. Urabibona? Ariko nimba zitunguka uzigumanire bro. Ayo ni ibiceri biri kudushirana. Undi izunguka. Urabona ibiceri uri kudushirana bro, uri murumuna wanjye, urabizi. Yego. Ishuri twarariretse kandi niwe wanshutse. Ntukambwire biriya biboro bro, ababigiyemo bose basigaye barandagaye nk'abandi bose. Man, reba ka gahungu ko kwa mujyanama ko kadasoje. Ukambwira kaba nayo wakenewe se? Ubu ngubu ko wikora akurusha iki? Akimbwa n'ubundi ndagaze ako man. Muzehe urabizi yishakiye undi mudamu yigwiriyemo, turi aho turasamye, mukecuru arisaziye. Man, kiriya kibyeyi ntukakimbwire man, kiriya kibyeyi. Ariko se ahubwo umva izunguka wa kintu, navumbuye akandi kantu. Ndabura se man? Ukuntu tugiye kuzajya twongoza ba bandi bize, bakabatambazamo Ako man, uzi ko mfite iry'itanu kuri mama man, akadege. Ibi ariko se Shaka uburyo ki. Kagafone ko bagasigaranye ahandi se? Aha turi buze kuyikina ntabwo. Système. None se? Wowe biriya bintu by'ishuri tubikatire burundu, ahubwo n'abandi biga tubabwire babivemo, basoza twikina akadege wakintu, dore akadege kajya. Ubundi n'ubu tubaye iki? Ubundi tubaye iki? Ubu narabikubwiye. Apu ntibashaka bazasare. Twebwe tuzabigeza. Dore filime iriya mupolisi ari kubyina cyane. Bariya bari kubyina nta cyakwera, waba ubonye nticyakwera buzima bageni ngo Ari kubyinira mu kiyaga. Uriya noneho. My bro, reka mbanze ujye kuzana imyoto, noneho turaza ku Tujye dukatira ku cya kibyeyi, tugende gake gake. Akira tuze guhuza. We petit. Non, sha. Petit biba bigenda izi saha. We petit ugiye. Yego cyagenga. Kuki? Cyagenga. Zana yo telefone. Mama arantumye ntabwo nayigura. Hano wakavumba.